munu no mutima we nuko tubona tutambura tu now si dach namenye neza kwisi si watch twe turabagenzi twambariye gusoza tutanduranya nawe ndore na habisi bashoreye uri cecekera bakakwita kuri umucuyi ndaracha ngaramira turi nubundi nacyo nasi ko nagerageje kuvuga bakanyita nyomba ire nawe nyombera ubu nisunze microphone zahera he wanga kumba kandi ukunda beats snea hip hop imora hanu acanga nyikirwa nkatura nkavuga uzabifata gushaka uryango ukene ufite itungo bikakugoka slend zadukuya umwami yakwebusete afuni twibirira akabona nwa nikabura turajya afite amarira namakanya kumisha hanu polisabo tubibona utuva kuba tutavuga sukiri twirimo usa ubuzima ubundi mukaba imenya kurya imitima yacu yuzuyemo amaganya turi polisabo tubibona utuva kuba tutavuga sukiri twirimo usa ubuzima ubundi mukaba imenya kurya imitima yacu yuzuyemo amaganya wenda wajyaga ko nahisemo ibihe by'umwijima ibitakura y'amateka tugize gutya nabwira utumutima uva mu gihirahiro inote n'icyubahiro byambujije ibyicaro ineza ku murenge ntigeze akora amakosa iyo ayakora banemerewe kubaho nk'igihomora isi yasara nawe abayumva bababaye rubanza basomye byinshi ariko ntibamenya bagiye henshi ariko ntibabona mbona izuba rica n'imitima ikonja ubutaka burarya amarira n'ayagashoka kumbona bisi babariye urugamba ndabona rukaza ariko umwanzi we ntawe mbona harabigiza bera umwami wabo nini jina hafata igisibo umwanzi wabo nini polisabo tubibona utuva kuba tutavuga sukiri twirimo ubusa ubuzima ubundi mugaba imenya kurya imitima yacu yuzuyemo amaganya turi polisabo tubibona utuva kuba tutavuga sukiri twirimo ubusa ubuzima ubundi mugaba imenya kurya imitima yacu yuzuyemo amaganya nta mutima utuje nta mutungo nta mutekano mu gifu nta muterankunga n'induru buri mpande n'imvururu cyakibo nzanuko ndi boheye iwabo ni ku cyapa cy'akajwari mu marembo makari muri aso nka rwanda fresh nifunze mwe byijije ndeba inzeri ndeba abahwere bancishaho ipinta banyiryaho bifura bajye bacina nzasifura nimwere imana agahinda stamina stavuza amaniga nzapfa nzakira sinzi ndi mu mirafumba n'imibirizi ku rupfu n'umupfumu mu bapfupfunyuzi n'abapfubuzi mu ipori ry'abasani nk'abasirikare ba nyagasani tumwirira inzu y'ibihe imihanda niyo yanjye ku rundi ruhande tumuyombye uri mu gihombo British Bulldogs. Mu ipori ry'abasani n'abasirikari ba nyagasani nakundiye aba bahungu nako batagize bari babivuze kandi niko babibonaga ariko iyi si ntabwo ishobora guhereza abantu nk'aba ijwi ahubwo bashaka ba bantu bavuga ibidafite icyo bimaze babandi barenga kukuri babandi bavuga iby'imiteto iby'imikino nibo bahabwa ijambo ariko abantu nk'aba ngaba mu gihugu kiyobowe n'abantu bafite amaraso ku ntoki bafite urwango bafite ibyaha byinshi cyane niko bigenda ntabwo ashobora guhereza abantu nk'aba ngaba amahoro ariko n'ubuswa kubera ko iminsi iranga n'ubundi ikazana igisubizo iminsi iranga n'ubundi ikakwishyuza niko bigenda ntabwo rero ngiye kujya kure nk'uko navuze mu kiganiro cyabanjije navuze ko dufite ibibazo agatebo kuzuye ibibazo byinshi cyane ariko no muri urugamba turimo n'ubundi harimo ibibazo babisaba kwitonda babisaba ko umuntu ashishoze bisaba ko umuntu ugomba kumenya ngo ninde ese mako agamije iki mu by'ukuri mako muri urugamba ari ku rugamba cyangwa se mako ni intasi ese mako niba atari intasi mako ikimushishikaje ni ukugira ngo agaragare avuge niki nashaka amahoro y'u Rwanda ni byinshi cyane rero hari ibimenyetso byinshi cyane tugenda tugaragaza bamwe mu bantu bakorera ku mbuga nkoranyambaga kuri ibiyo by'abazungu ariko kandi iby'iwacu byo birihariye ejo bundi ahangaha nibwo mu minsi mikuru nibwo twari turi gusemerera tuvuga ko leta y'u Rwanda ishaka gushimuta bariya bagabo umunani bari bavuye Arusha noneho muri ibyo bintu muzi ko byasakuje cyane byarasakuje turatabaza hanyuma leta ya Nigeria nayo iza kugaragara ko yari iri
mu masezerano yo gushimuta abo bantu ariko muzi intera byafashe ikindi numvise baba ngo bongeye iminsi 30 ariko icyo byari bigamije niki nuko bangaga ko isi ishobora kumenya ibyabaye none hari ibintu leta y'u Rwanda igenda ikora ikabikora ku giti cyayo kubera ko abanyarwanda dukunda gucejeka amahanga kumva ko ibyo bintu n'abanyarwanda banyirabyo niko babibona n'ukuri byako byaciye mu mucyo ariko kandi ari ibintu by'ububandi babyakozwe nibwo abantu basakuje mwabonye imyigaragambya yabaye karundura abantu barigaragambya bavuga ko leta y'u Rwanda harimo babanje kuba mushiki wazo mushiki wabo murantunga haba basubiraho ko ni Ange Kagame na nyina badashaka ko bari abantu batuye muri Niger bakigenga byagorana kuri kwamenyekana ariko n'undi ko aragaragaye na nta kihishwa nta nacyo kuyegeza gihare kuri kuraboneka ko batinye ko abantu bazavuga ukuri kandi n'ubundi bimaze kujya hanze ni byinshi cyane maze iminsi rero nitegereza mu byukuri buriya hari abagabo arabagabo ni benshi cyane bakora ibikorwa bitandukanye ariko hari abagabo bariye umutima menyo sinzi ko nabivuga hari abagabo bemeye kwitangira u Rwanda ariko harimo umugabo bita Sagahutu uwo musirikare rero murabona kuba mu ipeti rya general kandi mu byukuri koko ararikwiye urebye ahavuye urebye naho bafungiye buriya barafunze ariko aravuga ati jyewe n'ubundi urugamba ndacyaruriho hakaba n'undi mugabo nkunda cyane mugabo bita umugabo ni rugomboka ndamukunda cyane mukurikira ku mutware abagabo mbatega amatwi buri gihe mbatega amatwi nitonze kubira ko nabagabo babahinga n'abagabo b'abanyabwenge rwose nshobora kwemera abagabo batigeze basinzira muri imyaka yose bashakisha kumenya ukuri hakaba n'undi mugabo rero yitwa Noheli ni ndanyuzwe birashoboka abo bagabo gye nkunda kubakurikirana cyane kandi akenshi iyo ntiza amatwi ibiganiro byabo hasasa nka nk'uyu Sagahutu we ibiganiro amaze iminsi bagira amasaha 3-5 ndabikurikira pe nitonze ngafata amasaha 2 nkabicumbika nkabikomeza iyo byabaye ntaronse akaryo kugira ngo mbikurikirane ibintu avuga bigaragaza ko n'umuntu azi ukuri niyo mpamvu rero bagomba gushimutwa ariko akabaho n'undi mugabo nyine uyu Noheli uvuga ko byanze bikunze ni leta y'u Bugande yateye u Rwanda n'abasirikare b'u Bugande bateye u Rwanda yabisobanura uhita ubyumva kandi akavuga ko intambara iracyakomeje ibyo bintu gye rwose uriya mugabo ibintu avuga rwose nta simbona icyo nayungururamo ikindi yabisobanura neza uhita ubibona neza nase umuntu yarafite inimero ikimuranga ko ari umusirikare w'ikindi gihugu arateye ateye ikindi gihugu muri ya myitozo ntigeze asezererwa muri cya gihugu yararimo nicyo gihugu cyaduteye n'amavu maze iminsi nabonye bya bindi ba biriya bya Museveni biriya byose ni ukurangaza ikibazo kiri mu Rwanda turakizi twese nabwo bagaseseshwa rumuri nta marugenzi nshobora kwitega kuri Museveni nayo bose mbabwiza kuri byose mbambona ko nzi ko n'uburyarya n'ububeshyi nta mahoro mwitezeho kuko simpamya ko ashobora guhinduka ibi imikino yose birirwa mu Kigali ngo umuhungu yagize gute no siko inzego zikora ibyo byose ni remenntanya n'imikino barimo nta simbona ko hari amahoro nta kizere nta n'umuperezida gyewe nibyo bavuga bya nyamwasa ko nyamwasa ari gutegurwa nibyo ariko n'umundi nta mahoro mbona kubira ko isoko y'uwo muntu ibwo butegetse abiturutse ni hariya nyine n'ubundi ariko kandi ibibazo by'u Rwanda bizarangiriza aho byazananye niko njye nkunda kubwira abantu byanze bikunze n'ubundi Uganda izabigarukamo kandi ibibazo bizarangira Uganda nayo igize icyo ikuraho ndabizi neza bizagira ingaruka biro by'imikino bari gukina ngo gatuna ngo bikiri mu mipaka oya birage ntibindangaza kuko nta Museveni nta FPL ntaki imigambi yabo no kwica abanyafurika nta kindi ubundi ngo bo bakibera inshuti z'abazungu kuko bo nta wundi mu bisanzwe ntibemera ko ngo arabirabura nk'abandi ibyo ngibyo rero nta mahoro rwose ntayo gusa imikino ndabizi ko barabimenyera ibintu byo gukina hari rero akantu kanshimishije hari umuntu wanyandikiye ambwira neza ni ubutumwa bwatambutse ngira ngo ababubonye benshi cyane bavuga uburyo iby'interahamwe
buryo iriya leta ikora ntabwo narindi gutekereza mu buzima bwanje ko haba hakiriho umuntu secretary general w'intera hamwe ko araho yibereye muri Canada agaramye rwose wari secretary general ko nta n'umunsi n'umwe baramutangaho ikirego cyangwa ngo bagire gutabwo birigo bafata abantu bato babantu badafite icyo bakoze babantu bacekwaho ariko umuntu wari secretary naka kanya nawo ntigeze bazo kibazo rwari kigo rwa rusha ntigeze rumubaza kuko abo bantu bari muri misiyo y'ibyateguwe mu Rwanda iwacu uwo muntu rero yangiriye neza abanyereje ku kantu ni nk'abantu bageze kuri batatu banyereje ku kantu ariko byantangaje ikindi muziko preza w'intera hamwe ari we Kajuga Robert yaguye iyo za Kinshasa abandi nabo bari digembya nta kibazo harabo numvise bakora muri Rwanda yeya mu byukuri wa secretary general w'intera hamwe ukaba nta kibazo na yewe nari yibuka yirigwe bangongo baratwishe bagize guterekada abayiserukiye ba gendarmerie nabo ngabo ntibavuga kuri secretary general w'intera hamwe ahubwo birigwa bashakisha abantu babandi bavuga ati uya shobora kubaza ukuri kw'ibyakozwe kw'ibyabaye ngabo bahigwa ari nabo aba bagabo rero nshaka kubavugaho kuko hari kintu kimwe maze iminsi nikanga kandi kuko maze kubibona buriya maze guhura n'ibintu byinshi cyane maze guhura n'amajwi menshi cyane anyereka ko abantu bashaka kugusoma mu mutwe umuntu ashaka kugusoma mu mutwe uzamutiza agapande kamwe ntuzamwe mu makuru yose uzamutiza agapande kamwe ubundi yibwire ko yagusomye ubundi wibikire wigendere kubibaza azaba yakubajije nibyo bikwereka uwo ari we uko agufata kuko atekereza abandi bantu nuko nabivuze rero kuba tutavuga suko imitwe yacu irimo ubusa hari ubutumwa nabonye kuri video ya nyumva nkumve ubutumwa nabonye rwose buteye ikindi cyo kwibaza nyumva nkumva aragira ati ni ati Noheli na inosa Sagahutu ni abantu bari kwigisha amacakubiri abanyarwanda mwabantu mbabwize ukuri hari ubundi hari ibintu twakombye kujya tugendamo gahoro kubera ko nkatwe tukiri bato hari ibintu twakombye kugendamo gahoro ariko mako niba natumwe ibintu nimbivuga byanze bikunze n'umbona zavuga ati imyaka ya mako n'ibi bintu ari kuvuga bihuriye iyi message mako ari gutambutsa niwe cyangwa nibyo yatumwe yebyo ndi kuvuga ni ku giti cyanjye ntabwo ari ukuri niko mbitekereza nyuma mara kubona rero ya video nayiteza amatwi nongera nyitega amatwi ndayireba ntabwo natekereje ko ari nyumva nkumve ku giti cye kuko gucanishamo abanyarwanda hari ahandi hantu wabituruka kandi kindi nagiye mwikanga amababa kuva kera ubwo nabonaga agenda avugana nabo batito rutarimara na ba Marie Makire nagiye mwikanga amababa bugaca gasuka mwamazi akonje bigakomeza uko ariko nta n'uyu munsi sindamwizera impamvu nshobora ndaza kwibabwira ariko none reka turebe uyu Innocent Sagahutu turebye inzego zamushatse akabafunzwe umunyururu w'imyaka ingana kuri yagatse akaba ari guhigwa ashimutwa anaka kanya akaba akomeje kuvuga iyo uriya mushiki w'abanyarwanda nyumva nkumve kuri sheneye ava ngo ari gucanishamo abanyarwanda ni ibiki Innocent yavuze akabivuga adatanze ibimenyetso byabyo ndavuga Sagahutu murantunga ni ibiki kuko mu byukuri ari gucanishamo umunyarwanda bari bari hamwe ari gucanishamo abari muri FPR hari imbere n'abari hano inyuma mu buhungiro ni intore ni bande ndi kwibaza ni ikibazo nibaza kubera ko abantu bo kwataka hano hanze ni benshi bo tugomba kwibaza ni benshi cyane ariko kubera ko uyu mugabo avuze akakanya akabasanze urubyiriko ariko urubwira amakuru n'abantu bamwiyumvamo ari gucanishamo abanyarwanda mumbwize ukuri kiriya kintu arahare isomo cyansigiye ariko n'ubundi nge nta gishyashya nabibonyemo
nta gishyashya nayibonyemo noneho uyu ndanyuzwe ni Noheli ndanyuzwe byashoboka uyu mugabo nkuko nababwiye n'umuhanga uyu mugabo yagereje kudusobanura ibyo abanyerera dusobanurira biba mu karera dusobanurira ibyo abamuseven dusobanurira byo kubyahabyara imana biki n'ibiki yewe nabuze umuntu umuhinyuza ariko yavuga ibintu ni ibintu bimuri ni ibintu afitiye ubushobozi yanditse ibitabo yagize gute none nyumva nkumve wejo bundi mu gitondo iyo ahagurutse akavuga ko abantu bari gucanisha mu banyarwanda iyo message ni yabande iyo message ni yo muri opposition message ni ya FPL iyo message ne mumfashe kumva kubera ko ikindi kintu ni kanga kubera ko hari ibintu ubundi muri video uzajya ubona ntabwo bisanzwe ko umuntu ahita afunga ngo batangire ibitekerezo niba uri kuvuga kuri koko ukabuzi kuri kuri uru rugamba kubera iki uhita ufunga abantu bagusubiriza nk'ubu ntaza nkavuga najya kuuploadinga video ngahita mfunga nkabimuhomoza gukorera mu gutangira ibitekerezo byo n'umuntu guhita icyo bitanga n'uburenganzira bwe nabyo ariko se niko bisanzwe kubera iki anatangije indirimbo ntabwo muzima mu nayitangije buriya nyumva nkumve ashobora kubaza ko nta muntu ushobora kumenya amasano ye cyangwa se n'inkomoko ziwe ariko reka mwibireho dukeye azansubiza cyangwa asubiza abandi mu byukuri amakuru mfite amazi n'igihe nimara kumubona nyumva nkumve ubu koko ushobora kurahira ukarengwa ko nta sano ufitanye na nubwo ritari iby'amaraso ryihuta ariko mu muryango wanyu cyangwa kwa mama wawe nta sano buriya rihari rihari ritari rya kure cyane kwa Ngarambe Francois wa FPL niba ari se wabo niba ari mwene wabo akaba ari mukuru cyangwa muri umuntu we ariko ku mubyeyi wawe ari mama wawe iyo miryango nta kintu mufitanye isano ry'imyubakire y'urugo kandi nicerekere ndekera aho ngaho ariko mujye mwitonda kubera ko hari ibyo tuvuga ko sinabi gushinja kuba mama wawe yararongwe muri uwo muryango ibyo ntabwo ari ikibazo si ikibazo kuko mushobora kugenda uko nguko ariko hari ibintu uvuga ngahita nkubitira agatima hahandi nkabone iyi ni message wenda siba yatambutse ikindi hari intunze bajya bavuga mu giswahili bakavuga ngo kwenye musafara wa mamba na mburukenge walikuwemo ngo ku murongo w'intunze mu rugendo cyangwa ku murongo w'intunze wa w'ingona ngo mburu nazivuga gute n'ibyugu mburu ariko bo ni binini cyane biruta bya byugu bijyanye mu ntaho ngaho mu biti n'ibindi mburu kengezo abari nini ziba zigomba kumera nk'inzoka ariko atari inzoka ariko ubona ko ari ibintu byakuze binini cyane birabya n'indimi nk'inzoka ukuntu nk'uko ngukora ubwo rero kubera ko biri muri ibyo sano ry'ibikururanda bahamagaye ingona nabyo bitonda umurongo natwe turutugona dutoya n'imiserebanye itonda inyuma ariko ingano si ibyo bashakaga buriya rero hari ibintu byinshi cyane tugenda tubona tukicecekera ariko ubu butumwa sinumva ko aka kanya ari akukwataka umuntu witwa Ndanyuzwe Noheli uvuga ko ibiri kubera mu karere iwacu akabisobanura tukabyumva ntihagire umuntu umuhakanya ahubwo akaza umuntu wituma ukubita cya kintu ngo uri gucanisha mu Banyarwanda uri gushyira Abanyarwanda mu macakubiri ushaka kongorora ibyabaye iyo mvugo ni yabande ikindi ninde wabivuze afite iyo mwanya w'ubushishozi mu by'ukuri ku buryo ashobora kugera ibyo ni ijambo rikomeye cyane riremereye ikindi uyu inosa Sagahutu ntararuhuka yavuye arusha bigaragara ko ari umwere none aka kanya n'ubundi Kigali ntiyicaye nawe urwaje atirika muracanisha mu Banyarwanda nimuduhereze umuti mutubwire ibanga ririhe
nubwo rero ndabona ko natinze mumbabarire ariko icyo nayishatse kuvuga niki nuko abantu bakagombye kubanza bakamenya ntabwo ibibazo abanyarwanda bafite ari bya bindi byo kuza gusa umuntu akivugira ibyo ashatse akagenda mujye mutanga n'umucyo rwose wihangane uzatubwire aho kiriya gitekerezo cyavuye kuko biriya ni ibintu bitoroshye ni mu rwego mpuzamakungu nkunda kubwira abantu saba murakoze reka mbasigane na Tafu Genge kuba tutavuga suko imitwe yacu iri mu busa ariko wumve ko ari akabangana kwibiye kandi uziko nyine ndanagukunda aho gatoya ariko mwitonde Tuli bona utuva, kuba tutavuga suri twiri mu busa, mu buzima ubundi mugaba imenya, urya imitima yacu yuzuyemo amaganya.